ikaze muri amakuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwa nanjye Ivete Umutesi Aguna Alphonse Twahirwa. Perezida Paul Kagame na Gianni Infantino uyobora FIFA bafunguye ku mugaragaro Kigali Press Stadium mu muhango wabaye kuri uyu wa gatatu. Stade yahoze yitwa Kigali yatashywe nyuma yo kuvugururwa. Muri uyu muhango irakenerwamo rero imikino itandukanye irushanwa rihuza amakipe yabakanyujijeho nka kimwe mu bikorwa bishamikiye ku nteko rusange ya 2023 ya FIFA iri kubera i Kigali. Imirimo yo kuyivugurura yatangiye tariki ya 4 Mutarama 2023. Mu byayikozwemo harimo gusimbuza tapi, yarimo guhindura igisenge, kuvugurura urwambariro no gusiga amarangi mu mfuruka zayo zitandukanye. Perezida Paul Kagame yashimiye Perezida wa FIFA Gianni Infantino kuri iki gikorwa. Gianni Infantino yavuze ko bishimiye kuba mu Rwanda mu gihe agiye kubera inama ya 2023 ya FIFA. Stade ya Kigali iherereye i Nyamirambo yahinduriye izina yitirwa Umunyabrezil Edison Arantes do Nascimento Pele. Ni icyemezo cyafashwe nyuma y'urupfu rw'uyu munyabigwi witabye Imana tariki ya 29 Ukuboza 2022 azize uburwayi. Tukiri kandi kuri izi nkuru, hanyuma kandi Umunyanigeria Jeje Okocha yafashije ikipe y'u Rwanda irimo Perezida Paul Kagame gutsinda ya Gianni Infantino uyobora ishyirahamwe rya ruhago ku isi FIFA, yarigizwe n'abarimo Umunyabrezil Cafu. N'umukino wa mbere wakinwe mu irushanwa rihuza amakipe yabakanyujijeho nka kimwe mu bikorwa bishamikiye ku nteko rusange ya 2023 ya FIFA iri kubera i Kigali. Umukino ufungura wahuje ikipe y'u Rwanda irimo Perezida Paul Kagame n'iya FIFA irimo Gianni Infantino. U Rwanda rwatsinze uyu mukino ku bitego 3-2 rukomeza mu kindi cyiciro. Reka dukomeze no mu yandi makuru. Bamwe mu badepite bagaragaza ko Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango ikwiye kuvugurura imikorere yayo mu ishyirwa mu bikorwa rya gahunda za Leta zo guteza imbere umugore, kuko byagaragaye ko hari abo izi gahunda zitageraho n'aho zigeze ugasanga zifite ibibazo byinshi. Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIGEPROF ivuga ko yatangiye gukorana n'inzego zitandukanye bireba rero hagamijwe kubahiriza izi gahunda zo guteza imbere umugore. Cyubahiro Gasabiragade. Mu mpera z'umwaka ushize abadepite bakoze ingendo mu turere twose tw'igihugu. Kimwe mu bibazo babonye ni amakoperative y'abagore afite ibibazo bitandukanye birimo kubura amasoko y'ibikorwa byabo, ubuzima gatozi, amakoperative y'abaringa akora ibitandukanye n'ibyo batererwa inkunga, no kuba nta bayobozi mu nzego z'ibanze bashinzwe gukurikirana izi koperative. Ubwo Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Professor Jeannette Bayisenge yatangaga ibisobanuro mu magambo ku bibazo byagaragaye muri gahunda za Leta zo guteza imbere umugore, bamwe mu badepite bagaragaje ko amakoperative y'abagore adatanga umusaruro ariko ahanini bishingiye ku burangare bw'inzego zishinzwe kuyakurikirana. Yatubwiye ko bakorana na BDF, ariko twe tubonana n'aba bagore bari mu makoperative cyangwa se bibumbiye mu bimina, usanga ntago BDF bayizi. Ikindi nkiri kuri uyu mubare w'abagore nge ndabona ari mutoya, twagira ngo tumenye mu by'ukuri target bafite yo kongera amakoperative imeze ite, atari ukuvuga muri rusange. Iyo urebye muri za sako usanga kenshi abagore bafite ubushobozi busa nk'aho buciriritse, dosiye zabo zijya ku ruhande ugasanga barihera wa wundi n'ubundi usanzwe afite. Radio na Televiziyo Flash twasuye koperative Umutima igizwe n'abagore bo mu karere ka Nyarugenge bihize hamwe bakora ubudozi. Tuganira n'umuyobozi wayo Madamu Sabyingabire Epiphany, yatubwiye ko mu myaka 9 koperative imaze ishinzwe binyejeje kuri byinshi byabakuye mu bwigunge. Mu myaka 9 imaze, abanyamuryango bamaze kugira icyo bigezaho mbere na mbere bavuye mu bwigunge. Uyu muyobozi avuga ko isoko ryose bafite aribo baryishakiye, ariko ngo iyo hagira urwego rwa Leta rubafasha ahari byari kubafasha kwaguka. Badufashije isoko rya kwaguka, wenda bigatuma tugira twakira n'abadamu benshi. Nabajije Madame Epiphany niba nka koperative Umutima bazi ikigega BDF, maze ansubiza agira ati ntabwo tuzizi. Icyakora agaragaza ko hari ibibazo byinshi koperative ayoboye ifite bikeneye ubufasha byakabaye bikemurwa n'amafaranga atangwa na BDF. Ugasanga barimo kugenda bahura n'ikibazo, baratinye no kwaka n'amakredi muri banke kubera ko amabanki aba yaka inyungu nyinshi, ariko nk'aho ngaho batanga inyungu nkeya tuhamenye cyangwa n'abandi bakahamenya byabafasha. Ibi bibazo bigaragazwa na koperative Umutima biza byuzuza ibyagaragajwe n'abadepite. Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Professor Bayisenge Jeannette avuga ko ibibazo byose bizwi kandi byafatiwe ingamba,
aho kuva mu kwezi ko kubaza ku mwaka ushize iyi ministeri iri gukorana n'inzego zitandukanye za leta zirebwe n'ishyirwa mu bikorwa rya gahunda za leta zo guteza imbere umugore hagamijwe kubikemura no gufata ingamba zo kugeza izo gahunda kuri bose twese nibwo twahuye turavuga se ni gute twahuza imbaraga kugira ngo niba ari amakuru ubukangurambaga budahagije dukore joint action plan twiyemeze ku shira imbaraga hamwe kuko hari ibyo wabonaga BDF ikora nk'uko nabivuze ikabikora ku ruhande rwayo natwe muri ya minsi mpuzamahanga twizihiza ugasanga twabikoze ariko niho twemeranyije ngo dushyire imbaraga hamwe. Icyakora Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Mije Prof igaragaza ko hari amakoperative atandukanye yahawe amafaranga binyuze mu kigega nzahurabukungu nyuma yo kuzazwa na COVID-19 angana na miliyari 6. Aya mafaranga ngo yafashije amakoperative kongera kuzahura ibikorwa byabo. Abadepite bagaragaza ko koperative z'abagore zishyigikiwe byateza imbere umugore bikanafasha kurwanya ibibazo bitandukanye byo mu miryango birimo n'igwingira ry'abana. Cyubahiro Gasabira Gade, Fresh TV. Urakoze cyane Cyubahiro Gasabira Gade. Minisitiri w'Uburezi irasaba abatuye mu nkengero z'ikigo cya Mutobo gitorezwamo abahoze mu mashyamba ya Kongo kugana ishuri ry'imyuga n'ubumenyingiro ryashyizwe muri icyo kigo kuko ngo umubare w'abanyeshuri ryakiriye ukiri muto ugereranyije n'abo rikwiye kwakira. Ni mu gihe bamwe mu bayobotse kwiga imyuga muri iryo shuri bavuga ko biteza impinduka ku buzima bwabo nyuma yo kurangiza kwiga. Umuhoza Honore. Mu kigo cya Mutobo gihererwamo amasomo abahoze mu mashyamba ya Kongo kiri mu karere ka Musanze niho hashyizwe ishuri ry'imyuga n'ubumenyingiro ryari risanzwe riha ubumenyi abahoze ari abasirikare. Kuri ubu ryatangiye no gutanga ubumenyi ku baturage basanzwe by'umwihariko abatuye mu nkengero z'iki kigo cya Mutobo. Urabona kubura akazi umuntu akicara akabura ibyo akora akagira ate, ariko kuba cyaraje cyaradufashije ubu turi kwiga ku buryo tuzatera n'imbere mu gihe kiri imbere. Urumva bizatuma umuntu turi kwiga tuzi ko tuzihangira imirimo. Urumva ko ikibazo kizaba cyakemutse. Njyewe icyo mwunga buzamfasha ni ga mekanike otomobile ndagira ngo nyine nzabashe nyine kwiteza imbere. Nimara kumenya mekanike gukanika neza ibintu byose hanyuma nzabashe kwiteza imbere kandi ngirire n'akamaro n'igihugu muri rusange. Ubwubatsi, ubudozi ndetse no gusudira ni imwe mu myuga yigishwa muri TVET ya Mutobo. Umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi ushinzwe amashuri ya tekinike imyuga n'ubumenyingiro Irere Cordete avuga ko nubwo iri shuri rimaze imyaka inirenga riha ubumenyi abahoze ari abasirikare ndetse rikaba rimaze n'umwaka ritanga ubumenyi ku bandi basanzwe ngo abanyeshuri barigana baracyari bake. Ni ishuri rimaze imyaka irenga ine rifasha by'umwihariko abari abasirikare rikabaha ubumenyingiro bwabafashije gusubira mu buzima busanzwe. Guhera mu mpera z'umwaka ushize ishuri ryatangiye kwakira n'abandi banyeshuri. Nanyango kandi nanone mbonereho umwanya nkangurire urubyiruko muri rusange ruturiye iri shuri ndetse n'aka karere kurigana kuko ntabwo riruzuza ubushobozi bwaryo bwo kwakira abanyeshuri nubwo rimaze kugera ku ntambwe ishimishije. Ubwo dutangiza rero iri shuri rya Mutobo ni umusaruro w'ubufatanye hagati ya Minisiteri y'Uburezi n'ikigo cyayo gishinzwe guteza imbere tekiniki imyuga n'ubumenyingiro, Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ndetse na Komisiyo y'Igihugu yo gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare. Muri rusange ngo gufungura amarembo ku bandi banyeshuri baza kwiga imyuga n'ubumenyingiro muri TVET ya Mutobo ngo bizatuma bari basanzwe bahabwa amasomo muri iki kigo by'umwihariko bavuye mu mashyamba ya Kongo barushaho kwisanga mu muryango nyarwanda bitewe n'uko bazaba babona ko batari bonyine mu kigo. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda. Urakoze cyane. Bamwe mu bacuruzi b'inyama basabye ko bahabwa igihe gihagije cyo kwitegura gushyira mu bikorwa amabwiriza avuga ko inyama zemewe gucuruzwa rizanyuze muri firigo. Bavuze ko kubahiriza amabwiriza mu buryo butiweho bishobora gutuma ingano y'inyama zicuruzwa igabanuka bityo bigatuma igiciro cyazo ku isoko gitumbagira. Ikigorika cyo kivuga ko abacuruzi b'inyama bategujwe kuva kera. Danieli Hakizimana. Kuva kuwa kabiri tariki ya 14 Werurwe uyu mwaka mu Rwanda hose nta mucuruzi wemerewe gucuruza inyama zitabanje gukonjeshwa nibura amasaha 24 muri firigo.
na amabwiriza yasohowe n'ikigo rika gishinzwe ipiganwa mu bucuruzi no kurengera umuguzi. Iki kigo kigaragaza ko bibiri mu rwego rwo kurengera ubuzima bw'abaturage ni icyemezo ariko gikomeje kutavugwaho rumwe muri rubanda, kuko abatari bake mu baturage kuva kera ngo bikundira inyama zibagiweho zitanyuze mu byuma bikonjesha kandi ngo ntangaruka byigeze bibagiraho. Igihe twaziriye nawe turumva ngo zamuteye indwara. Oya, bakubwa bakera inyama baraziranze kagarago bashyiraga muri firigo. Wese inyama nuyishyira muri firigo ejo ukayikoroma kandi ugiye kuyicuruza, ubwo byo bizajya kugira nimugoroba bw'iyo nyama yagiye yabaye gute, izaba yabaye umuranzi n'ubundi. Imbere inyama yabaga bakibaga ako kanya, niyo nyama yaryohaga cyane. Ariko inyama yari muri firigo iba yabaye nabe ntabwo ibiryoshye neza. Ikigo rika gisobanura ko inyama zitanyuze mu byuma bikonjesha byibura amasaha 28 zishobora kugira ingaruka ku waziriye, kuko ngo inyama z'itungure kibagwa ziba zigifite utunyabuzima tutarapfa, bityo tukaba twakwanduza uziriye nko kuba yakwandura inzoka ya tenia. None se ko bizwi ko abaveterineri babanza gupima itungo rigiye kubagwa, izi mpungenge zo zishingiye kuki? Mbabazo Olivier, veterineri mu ibagiro rya Nyabugogo Sabani, arasubiza. Yego, itungo burya mbere yuko ribagwa turabanza tukaripima, na nyuma yuko rimaze kubagwa tukongera tukaripima. Ariko ibizamini dukora hariho ibyo tuba tutapimye nka tutakoresheje mikroskopi, byakabaye ari indwara ziri mu maraso kandi tutakoresheje mikroskopi dupima. Ku ruhande rw'abacuruzi b'inyama, bamwe muri bo bagaragaje ko bakeneye igihe gihagije cyo kwitegura bakishakamo ubushobozi butuma babasha kubahiriza amabwiriza yo gucuruza inyama zanyuze mu byuma bikonjesha. Bavuga ko kubasaba kubahiriza aya mabwiriza mu buryo buhutiyeho bishobora gutuma ingano z'inyama bacuruza igabanuka, bityo n'igiciro cyazo ku isoko kigatumbagira. Kanyambo Prosper ni perezida w'abacuruzi b'inyama muri Kigali, bakorana n'ibagiro rya Nyabugogo Sabani. Aya mabwiriza twayakiriye neza, usibye ko dufite nk'imbogamizi. Imbogamizi dufite ku ruhande rw'abacuruzi, twebwe Sabani ntabwo yari yabyitegura ku buryo yabasha gukonjeshereza abacuruzi. Ubundi twari dusanzwe dukoresha umubare urimo inka 150 ku munsi, ariko ubu ngubu kubera ubushobozi bafite bwa Chambre Froide turimo gukoresha hagati y'inka 80 n'100. Ubwo urumva yuko inyama iragera hanze ku isoko izamuke hejuru, ibiciro bizamuke. Umucuruzi w'inyama Inyabugogo uzwi ku izina rya Kazungu, we yabwiye itangazamakuru ryacu ko bisaba imbaraga guhindura imyumvire y'abaturage bamaze igihe bazi ko inyama za nyazo ari izibagiweho zitanyuze mu byuma bikonjesha. Kuko bumva ko iyo zareye muri firigo bimazina ko zazapfuye cyangwa se zazifite ikindi kibazo, bo bumvaga ko karite yazo ari ukubazibona zikiri nshyashya ako kanya. Ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ipiganwa mu bucuruzi no kurengera umuguzi rika cyo kivuga ko kubuza abantu gucuruza inyama zitabanje kunyura mu byuma bikonjesha nibura amasaha 28 bigamije kubahiriza ibipimo mpuzamahanga by'ubuziranenge no kurengera ubuzima bw'abantu, kandi ngo n'abacuruzi b'inyama hashize igihe ibibara bimenyeshejwe. Uw'Umukiza Beatrice ni umuyobozi wa rika. Abashinzwe ririya bagiro rya Nyabugogo twaganira igihe kinini, kandi imyiteguro nk'uko babikubwiye barayitangiye, tunemeza n'itariki tuzabitangiriraho. Twari turi mu nama, twarabyemereje hamwe. Kuri ubu hirya no hino mu gihugu aho bacuruza inyama, ikiro cyazo kiri hagati y'amafaranga 300 n'500 bitewe n'ubwoko bwazo ndetse n'isoko ry'aho ziguriye. Kuba abacuruzi b'inyama bategetswe gucuruza gusa izanyujijwe mu byuma bikonjesha, hari impungenge ko ikiguzi cyazo kigiye kurushaho gutumbagira. Hari abarebera ibintu ahirengeye bagaragaje ko aya mabwiriza ashobora kuzakumwa mu nkokora no kuba mu byaro ibyuma bikonjesha ari bike, kandi hamwe na hamwe hakaba hataragera umuriro w'amashanyarazi naho uri ugakunda kubura. Ibi bikiyongeraho no kuba hakiri abaturage benshi bihebeye inyama yabazwe uwo munsi. Daniel Hakizimana, Flash TV. Urakoze cyane Daniel Hakizimana. Mu karere ka Nyagatare abarereramo ngo mboneza mikuru y'abana bato baravuga ko arizo bapfa kureramo ariko zitujuje ibisabwa birimo n'ubuto bw'abana bahurira. Abadepite bagize ihuriro ry'Abanyarwandakazi barimo Inteko Ishinga Amategeko FFLP baravuga ko nabo ari ibyo biboneye ubwo baherutse gusura Nyagatare, bityo ngo bagiye gusaba inzego zishinzwe ingomaneza mikurire y'abana bato kubikosora. Kwigira Isa, komeza.
Mu mpera z'icyumweru dusoje mu karere ka Nyagatare aho abadepite bagize ihuriro ry'abanyarwandakazi bari mu nteko ishinga amategeko basuye basangaga ababishinzwe bahateguye nabo bakagira uruhare mu kugaburira abana baba bitabiriye izi ngo mbonezamikurire. Aho zikora neza ababyeyi bemeza ko ari amahirwe ku bagize umuryango kuko izi ngo zibafasha mu mikurire y'abana babo. Abana twajyaga tubasiga ahantu ku gasozi bikaba ngombwa yuko dusanga batandukanye bishwe n'inzara, ariko aho gahunda yaziye y'ikigo mboneza mikurire y'abana byaradufashije bituma abana bacu tugira aho tubasiga twajyana aho tubasanga. Ugasanga umwana ukajya kumva umwana warunaka ngo arwaye bwaki yagize gute, ariko baha abana bose twabafatiye tukabakusanyiriza hamwe nta kibazo abana bagifite byaradufashije cyane. Ariko hari n'ahandi aba babyeyi basa n'abatabariza muri izi ngomboneza mikurire basobanura ko abaharererwa bahurira ahantu hato yewe n'ubwiherero buke nabwo bakagaragaza ko ari ikibazo. Hari aho usanga abana ari benshi ariko amarera ari make, amarera adashingiye kuri VIP ntagahimbaza mushi abarimu babona bikabona intege ugasanga bagenda basa nk'abantu bagenda bashika intege. Noneho kandi ikindi cy'imbogamizi nanone mu bijyanye n'ibikoresho, ibikoresho ntibihagije. Noneho n'ubwisanzure bwaho kwigishiriza, tugize umugisha tukabona ahantu hagari hisanzuye, tukabona amatoilette turazifite toilette pe ariko nizo kwifashisha. Ni ikibazo cyanabonwe na Honorable Karemera Francis, umudepite uri mu itsinda ryasuye muri Nyagatare mu mirenge irimo Warukomo na Karangazi. Icyakora ngo bagiye guha raporo inzego zishinzwe kubikurikirana ngo bikosoke. Umudugudu wa Rwenyemere muri murenge wa Karangazi twasanze rwose aho barerera ari hatuwa cyane, banatubwiye yuko nta n'igikoni gihari, abana ntabwo babona amata bayabonye rimwe, ariko noneho ubu ntayo bakibona kuko badafite ibyangombwa byabika amata. Ariko nk'inteko ishinga amategeko duhamagara guverinoma, ababishinzwe yaba minisiteri yaba ibigo bishinzwe gukurikirana tukaganira na tugomba kubona igisubizo mbese nk'inteko ishinga amategeko. Imibare y'akarere ka Nyagatare yerekana ko habarurwa ingo mbonezamikurire ziba mu ngo z'abaturage 1,596 zirererwamo abana 32,522, naho ingo mbonezamikurire zikorera mu nsengero ni 96 zifite abana 8,235. Izikorera ku bigo by'amashuri ni 127, izubatswe na leta ziciriritse ni 8 zifite abana 1,466. Kwigira Isa, Flash TV. Na makuru ya Flash TV mukomeje gukurikira. Hari abayoboke b'idini ya Isilamu mu gihugu rwa 200 birako ukwezi kw'igisibo kwa Ramazani kugiye gutangira. Umusigiti mushya wubakiwe mu murenge wa Kigabiro warafunzwe. Urwego rw'imiyoborere ya RGB ntirwabonetse ngo usobanure impamvu rwafunze uyu musigiti. Claude Karinda. Uyu musigiti uherereye mu murenge wa Kigabiro mu mujyi wa Rwamagana hafi yo kuri controle technique. Hari abayoboke b'idini ya Isilamu badutangarije ko uyu musigiti bawusengeragamo n'abana bahigira Korani, none ngo batunguwe n'uko wafunzwe batamenyeshejwe impamvu, bakaba basaba ko wafungurwa kuko igihe cy'ukwezi kw'igisibo cya Ramadhani cyegereje. Hepfo ni kuri ahagana ku Giporoso, undi musigiti uri Nyarusange. Twebwe twa twageze amahirwe nk'abasilamu batuye muri aka gace kuba tuzaniye uyu musigiti hano bugufi yacu. Urumva rero nk'ubu ngubu igisibo kirageze, dufite ukuntu biraducanze ukuntu tuzajya tuva tugenda n'injoro tugiye gusenga muzika amasengesho mu gisibo tuyakora n'injoro. Ariko ubu byadura muri uku kwezi kwa Ramazani ni ukwezi k'umugisha, ni ukwezi kwiza cyane. Iyo ugize amahirwe ukabona umusigiti wegereye urugo wo hafi, uragufasha kurusha uko wajya ahantu kure, haba tarawehe yaba na subuhi n'ibindi bintu byose bikurikiraho. Nasaba nk'ababishinzwe kuko muri iyi mwezi Ramazani gusara ni ibintu byiza cyane, tugasaba ko ababishoboye babishinzwe badufungurira tugasara. Hari amakuru twahawe n'umuturage w'i Rwamagana usanzwe ari umuyoboke w'idini ya Isilamu, yatubwiye ko uyu musigiti wubatswe ku bufatanye n'abaterankunga bo mu gihugu cya Katari, hakaza kubura ubwumvikane hagati y'umuryango witwa Istikama Rwanda ndetse n'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda RMC kuzibaruzaho uyu musigiti, bikarangira urwego rw'imiyoborere RGB rufashe icyemezo cyo kuwufunga by'agateganyo kuzageza igihe izi impande zombi zizumvikanira. Icyakora ariko uyu waduhaye amakuru ntiyifuje ko dutangaza amajwi ye n'amashusho mu itangazamakuru.
Mu gihe cy'icyumweru duteguriye inkuru twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'urwego rw'imiyoborere RGB n'ubuyobozi bw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda RMC ntibyadukundira ngo twumve iki impande zombi zivuga kuri iki kibazo. Uyu muryango Istikama Rwanda ngo usanzwe ufite ibikorwa ufatanyemo n'umuryango w'abayisilamu RMC, ubuyobozi bwabo bukaba buvuga ko uyu musigiti wo mu murenge wa Kigabiro mu karere ka Rwamagana wubatse mu butaka bwabo, bityo ngo bakaba baragerageje kwandikira ubuyobozi bwa RMC ngo bumvikane kuri iki kibazo ntibabasubiza. Bwana Mbarushimana Ari ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango Istikama Rwanda usanzwe utera inkunga RMC. Twandikiye umuryango w'abasilamu mu Rwanda tukimara kubona ibarwa ya RGB, umuryango ntabwo wigeze udusubiza, ahubwo umuryango uvuga ko aha hantu tugomba kuhabanza kandi ni property yacu, ni ubutaka bwacu. Hatitawe ko RMC ishaka kwiyandikaho uyu musigiti wa Kigabiro mu mujyi wa Rwamagana, ku nyubako yawo hagaragara ibyapa by'umuryango Istikama Rwanda. Bamwe mu bahasengera bagasaba inzego bireba kuhafungura kugira ngo mu gihe cy'igisibo batazajya kuyinda imisigiti, bibasabye gutanga amafaranga y'urugendo kandi bari bagize Imana bakabona umusigiti hafi yabo. Claude Karinda, Flash TV, nari mu karere ka Rwamagana. Turacyari kandi mu ntara y'Iburasirazuba, abahinzi b'inyanya bo mu karere ka Bugesera barataka igihombo, bavuga ko bakomeje guterwa n'indwara ikomeje gufata ibihingwa byabo batazi iyo ari yo. Abo bahinzi bavuga ko bagerageza kuyirwanya ariko bakaba batazi imiti bakoresha kuko nta bumenyi bafite. Ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera buvuga ko ubuhinzi bw'imboga n'imbuto bukunze kwibasirwa cyane n'ibyonnyi. Ubuyobozi buvuga ko mu mirenge ari abagoronome babishinzwe, ariko bigaragara ko ari ikibazo cy'amakuru aba ataratambutse neza, bakaba bagiye kubikurikirana bigakemuka. Abaturage bakora umwuga w'ubuhinzi mu gishanga cya Nyamata ndetse nabo mu gishanga cya Mwogo giherereye mu murenge wa Musenyi muri Bugesera, baravuga ko bakomeje guhura n'ingorane mu buhinzi bwabo bw'inyanya kuko ngo hari ubukoko buri gutuma zibora batazi, kuri bo ngo akaba ari igihombo. Turahinga inyanya nk'uko nguko hano zigapfa kubera ubukoko buza bumeze nk'inyo bukazijomba, tukajya kubona mbese nko mu gihe zigeze nko kwera zikaza zikabushwanya bukazishwanyaguza, twasarura tukabona ziratema nk'ibintu mbega bimaze kubimeze nk'ibintu byaboze. Ni indwara nanone ikunda kuza, kandi iyi ndwara nta bushobozi dufite bwo kuyivura, ntituzi niyari. Urabona nk'aya mababi, urabona amababi yarumye wagira n'umuriro wanyuzeho. Iyi ndwara ngewe nubwo nyivura ntago nzi uburwayi bwayo. Ni ukuvuga ngo dutera umuti w'ubusimba ariko wapi, ntabwo twari twabasha kugira ngo tumenye iyi ndwara. Urabona umurima wanjye, ni ukuvuga ngo uyu murima wanjye urabona buno burwayi, ubu burwayi bujya kwitwara nk'indwara bitaga gashangara, ariko ntabwo ari gashangara. Niyo bantera inkunga mu bitekerezo wenda tukabasha kureba ubu burwayi, nibwo buri kunkonsoma cyane. Bakajyana nk'ibishoro byinshi cyane, noneho byamara kujyana ibishoro byinshi bigapfa kubera ubwo bukoko. Icyakora ngo mu bushobozi bwabo bagerageje kukarwanya ariko biranga, bakaba basaba inzego bireba kubaha abagoronome bakabafasha. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu tugize amahirwe leta ikajya idusura ikaduha abantu bakadusura b'abagoronome, kandi nzi ko babafite. Ni ukuvuga ngo babasha gukurikirana ubuhinzi bwacu, urabona ko burambuye. Noneho bakatubwira ati iyi ndwara ni iyi, reka dushakisha imiti hirya no hino tureke iyi ndwara twayivura. Aho ubundi bitabaye ibyo twadukora, nge ndabona rwose nta kintu twaba tuvura. Turivuza abagoronome baduha inama bakaturangira n'imiti yakwica ubwo busimba butwangiriza imbuto. Noneho urabona wenda uburwayi wenda bo bagera ku muti wabwo. Umuyobozi ushinzwe ubuhinzi mu karere ka Bugesera, Bwana Jean Damascene Singenibo, yavuze ko muri buri murenge harimo abagoronome babishinzwe, kashobora kuba ari amakuru ataratambutse neza, bakaba bagiye kubikurikirana. Ariko muri rusange imboga n'imbuto ni ibintu bikunda kurwaragurika, bisaba nyine ko ufite mezire zo guhangana n'ibyonnyi n'indwara. Bo ngira rero murenge ufite umugoronome umwe wenyine biterwa na cya kibazo cya ubundi uko biba bikenewe byibura nka hegitari 500 zakabaye zifite umuntu zikocinga umunsi ku munsi, ariko byibura buri mudugudu urimo umujyanama w'ubuhinzi. Ubundi ahamagara agoronome w'umurenge, agoronome w'umurenge yageramo yasanga ari kese ikeneye gukorwaho izindi diagnosis ziri advanced cyangwa se ubundi busuzumye buri hejuru, nawe amenya niba ahamagara uw'akarere cyangwa se amufotorera bakazana n'abarabu bashinzwe indwara no gukumira ibyonnyi. Ubu rero ni ikibazo cy'amakuru aba ataratambutse neza, ariko ntekereza ko turi gukurikirana bigakemuka.
Umufasha myumvire mu by'ubuhinzi mu murenge wa Musenyi yatangarije Radio na Televiziyo Flash ko ari ikibazo cy'uburwayi bwa buri umuti ko no umuntu rugikuru uyu mwaka naho umusaruro wabuze. Muri aka karere ka Bugesera ubuhinzi bw'imboga benshi mu bahinzi nibwo basigaye bakunze gukora, bakaba bavuga ko hanini biterwa nuko muri iyi minsi ngo bifite isoko. R Gilbert Dunia Flash TV mu karere ka Bugesera. Inangire dusoreje amakuru yacu turabashimye mwese mwanye natwe muri amakuru nshimiye na bagenzi banjye bamushije kugira ngo bagereho. Jyewe na Rivette Umutesi yego na Alphonse Twahirwa mugire ijoro ryiza.